yani yomyu kamibi bakorana nayo ngo bagaruru ubucakari Rwanda bwahozeho barekeraho gutanga ibitambo by'abanyarwanda barekeraho izo nyuro zabo amahoro kuba yavukijwe icyama nkajya mbibona ite kuko nyeutse mbareba umubano ukagaruka mu rwa Gasabo cyo nshimo nizamba Mana y'i Rwanda uhantu wawe nanjye mana uwanjye nyabuna habaho cyangwa iyishyanga nanone umwana w'i Rwanda yongera ume kubwigenge amahoro agiragaruka i Nyarugenge ubwiyunge bubi intumbero ngo uri mwana nawe uri mubyeyi urakoze dushimire Byumvuhore utugejejeho isengesho rye ubwiyunge bube intumbero ni nacyo twifuriza abadukurikiye kuri uyu mugoroba dore ko yemwe ari nayo nsanganyamatsiko dufite ubu kuko turimo tureba neza ku kintu cyakunga neza abanyarwanda kikabahuza bakongera bakabumwe inshuti rero nkora mutima za radiyo urumuri tubahaye ikaze mu biganiro by'uyu munsi turi ku wa gatandatu itariki 29 Nyakanga umwaka 2023 bikaba biyobowe nanjye Fabian Mwita mwese muhawe ikaze rero tukaba tugiye gutangirana na Bwana Musomesha Aloyizi mumenyereye ni umwe muri twe afite umusanzu we atanga kandi atari umusanzu woroshye mu bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda kugira ngo dushobore kugira amahoro arambye dushobore kugira ibyishimo birambye bihoraho nk'uko twabiririmbirwaga na Byumvuhore Jean Baptiste reka rero mbanze suze Bwana Musomesha Aloyizi kandi nawe muhikaze mureka suze n'abasuhuze nawe mwiriwe Bwana Aloyizi Musomesha mwiriwe neza Fabiane mukomere cyane ndashuje kandi ndasuza kandi n'abadukurikiye mwese murakoze cyane gukurikira ikiganiro mbifurije amahoro mwese mugire amahoro ye rwose ayo mahoro nawe turayakwifurije reka nyakwifurize mu izina rya bumaze kuyifuriza abadukurikiye mbasubirize ariko kandi mbanze mbaze amakuru aho mu Rwanda rw'iyo murakomeye muragusha akavura cyangwa se hari izuba nibyo rwose kuko ahangaha dutuye hano mu Bigi hari akavura ariko ni imvura nziza ihosha nyine bushyuhe ariko ntabwo hari ishyushye cyane kandi ntiyanakuje rwose ntambaye neza ibyo nibyo byiza ubwo ni ukuvuga ko hari akavura keza imyaka ubwo twavuga ko ari nk'itumba nagira ngo dushobore kujya twibutsa n'abanyarwanda ko habaho ibihe wenda ibihe byo mu Rwanda bitandukanye n'iby'ahandi ariko iki gihe mu Rwanda ho haba hari impeshyi nta mvura iharangwa haba ari igikungugu umukungugu n'izuba ryinshi iyo mvura ni twavuga ko ari iyo mu itumba cyangwa ni mu rugaryi mubyita ngo iki Bwana Aloyizi oya no naho ni nk'impeshyi mu Rwanda
Rwanda rwose kigiye mu kwezi kwa karindwi n'ukwa munani yashyirwa mu imvura ibitangaza hakagamo imvura hano mu cyanire mu gihe rwose n'igihugu nyine kigira imvura cyane hagiye nubwo cyakora nyine nk'uko bivuze kuko nubwo ari impeshyi ari igihe hashyuha cyane ubundi n'imvura ikagwa ikagwa rwose ikagwa rwose pe ikagwa rwose kuko nk'uko bivuga ukagira ngo ntitumba kandi ariko ntihakonje ntihakonje hakonja uvuga ngo harakonje kimwe n'uko hakonja mu bindi bihe by'ubukonje oya imvura iragwa ariko ntihakonje rwose hakaba hameze hafutse nibyo buri gahugu kagira nk'uko bavuga ngo kagira umuco wako ariko kanagira ibihe byako ngaruka mwaka hakabaho ibihuza iyo bituranye hakabaho n'ibihabanya nuko nguko isi yabisha nuko Imana yabishatse yaremye isi yayo none rero reka dukomeze noneho cyangwa se dukomereze ku ngingo za tuzinduye ndizera ko bagukurikiye rwose ntabwo ari ibishyashya ariko kandi nta nubwo ari n'ibimenyerewe kubera ko ibintu bimenyerwa kenshi rimwe na rimwe iyo ntacyo umuntu akeneye iyo rero umuntu afite icyo akeneye ibintu bihora ari bishyashya si byo Bwana Louise nibyo rwose nibyo bivuga nibyo reka mbanze nkureke bari wowe introduza icyo tugiye kuganiraho mbere y'uko sharinga muri make ubanze utubwire ibyo wadupfunyikiye uranyumva ndakumva nyine ikiganiro tugiye kuganira ibyo tugiye kuganiraho ni ibyerekeranye n'ikiganiro hari ikiganiro nigeze guhitisha cy'iminota cumi n'umwe ngira ngo niba nibuka neza cyari gifite umutwe ugira uti politiki y'ubumwe bw'impunzi ikeneye abayobozi bizewe icyo gihe rero ni ikiganiro cyahise hano kuri radiyo urumuri ngitisha no kuri izindi za YouTube ariko nyuma nyine abantu bashaka kugira ngo bambaze ibibazo bambajije ibibazo babona badushaka kugira ngo nshaka kugira ngo nongere mbasobanurire uko rwose icyo gitekerezo nagize cyo kugira ngo cy'ubumwe bw'impunzi uko cyashyirwa mu bikorwa n'uko byagenda ariyo niyo mpamvu nashatse kugira ngo tuganire nawe nk'uko ku butumire bwawe kugira ngo twongere tunonosore dutange ibisobanuro ntange ibisobanuro kubyerekeranye n'icyo gitekerezo cyo kugira ngo rwose dushimange ubumwe bw'impunzi kugira ngo tuzashobore kuri bwa muhingo tuvuga buri gihe tuzashobore no kugira ngo bwa bwiyunge tubugereho kandi tubugere kimwe n'abanyarwanda bari mu Rwanda ndagushimiye rero reka wenda kugira ngo twibutse abadukurikiye ibirimo neza ubivuze muri make reka nshyireho aka ka introduction k'icyo kiganiro ntabwo ngishyiraho cyose reka dushyireho agace gato noneho bumve icyo wavugagamo kugira ngo nambwire nimba ari nacyo noneho tubone gukomeza tuganira ushobora kutwavansa imbere ndabona nta jwi iriho impa noneho tubone gukomeza sorry reka ndebe impamvu kitari kuzana ijwi sinzi impamvu kitari kuduha ijwi Bwana Louise reka ndebe ikindi ifite kanze kuko urabona kuko ubundi cyagombye kuduha ijwi sinzi impamvu rero cya
kishyizeho agasuzuguro ni kanze impunzi muri hamwe muri hafi muraduniye impunzi akaba abagezaho ubutunzi muri hamwe indamukanyo ya musomesha Louise ni indamukanyo ariko n'ubutumwa n'ubutumwa yageneye impunzi akaba abagezaho uburyo we afite umushinga ukuntu abona ibibazo by'impunzi byakemuka aravugamo ubutegetsi ubuyobozi n'abayobozi nkaba rero nkora mutima za radiyo urumuri mbararikira nimumara kumva uyu mushinga wa Louise Musomesha ku wa gatandatu w'iki cyumweru umwanya wo kuba yakwinjira muri studio za radiyo urumuri agahabwa ijambo noneho akibariza ibibazo bye ubwe haba kuri YouTube cyangwa se no kuri link tuzabaha azaba ari hano rero kugana Louise Musomesha mubanze ubumwe n'ubwiyunge se no kuri link tuzabaha azaba ari hano w'umuryango uharanira ubumwe n'ubwiyunge nyakuri yanditse ibitabo byinshi yagiye aza kenshi kuri radiyo urumuri kudusobanurira ibya proje ye iby'umushinga we afite ku banyarwanda cyane cyane mu buryo bujyanye n'ubwiyunge bw'abanyarwanda reka rero twumve uyu mushinga w'ubwiyunge nyakuri amaze iminsi atugezaho noneho uyu munsi akaba yavuze ku mpunzi ese uyu mushinga wa Louise Musomesha urababereye mwebwe mpunzi ndabararitse ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha kugira ngo Rwanda bavandimwe ndabaramukije kandi Musomesha utubwire iby'uwo mushinga n'icyo wumva ukeneye impunzi zikeneye ku bayobozi Banyarwandakazi Banyarwanda bavandimwe ndabaramukije kandi mbifurije amahoro Musomesha Louise wasuhuza umuyobozi n'umuhuza w'umushinga w'amahoro n'ubwiyunge nyakuri DVP umushinga wigenga utabogamiye kuri politiki y'amashyaka n'ubutegetsi uranira politiki impunzi z'abanyarwanda n'ubutabera n'ubungabantu muri uyu mwanya tugiye kurebera hamwe igitekerezo nahaye umutwe ugira uti politiki y'ubumwe bw'impunzi ikeneye abayobozi bizewe mu minsi ishize natangije gahunda y'ibiganiro mu gifaransa nise Rwanda Lumière de la vraie réconciliation mu kinyarwanda bivuze ngo Rwanda urumuri rw'ubwiyunge nyakuri igice cya gatatu mperutse gutangaza nasobanuye ingingo ivuga ko ubutabera buza abantu bugarura icyizere mu gifaransa mvuga ko ari la justice de la médiation restaure la confiance nerekanye ko abanyarwanda dukeneye ubwo butabera bushya kuko buzadufasha kwiyunga by'ukuri koko maze nsindagira cyane ko ari ngombwa kugarura icyizere hagati y'abanyarwanda bagifite urwikekwe kwishishanya no kutizerana kuko ubwo butabera bukorwa mu biganiro koko rero uko kutizerana ni imwe mu mpamvu ituma ibibazo byacu bitunanira kubikemura nasobanuye ko muri ubwo butabera bushya tuzakeneramo abahuza kugira ngo bafashe abafitanye ibyo bibazo kubyikemurira ibiganiro hagati yabo nibyo byatuma bagarura icyizere batakaje maze bagashobora no kwiyunga by'ukuri ibyo bisaba ko bagirira icyizere umuhuza bihitiyemo kandi nawe akabagirira icyizere aho ni mu butabera muri ikiganiro rero tugiye kurebera hamwe nanone iyo ngingo y'icyizere ariko noneho mu banyepolitiki no muri politiki y'ubumwe bw'abanyarwanda b'impunzi kuva intambara ya 1994 irangiriye abanyarwanda benshi bahungiye mu bihugu bitandukanye maze bamwe bashinga amashyirahamwe bise amashyaka ya politiki kubera ubwinshi bw'ayo mashyirahamwe yiswe amashyaka ya politiki
abanyarwanda b'impunzi basabye kenshi abayobozi bayo kwishyira hamwe kugira ngo barusheho kugira ingufu zo kubarengera no gushyiraho politiki ihamye izabafasha gutaha mu gihugu cyabo. Nubwo amwe muri ayo mashyirahamwe yiswe amashyaka yishyize hamwe agakora ibyiswe platforme, icyo cyifuzo cy'impunzi abanyepolitiki ntibacyubahirije. Impamvu zibitera ziranyuranye, ariko iy'ingenzi ni ukubera ibibazo by'ubwumvikane buke biri hagati y'abagize ayo mashyirahamwe, ku buryo abayobozi bayo bananirwa kubyikemurira maze bagacikamo ibice. Ibyo bibazo by'ubwumvikane buke biri kandi no hagati y'ayo mashyirahamwe yiswe amashyaka ubwayo, ku buryo imibanire yabo mu buhunzi irangwamo urwikekwe no kwishishanya. Uko kwishishanya guhemberwa n'ibibazo bishingiye kuri za ngirwamoko z'Abahutu n'Abatutsi, no mu gukekana no gushinjanya ko ngo bamwe baba bakorera cyangwa bakorana n'ubutegetsi bwa Leta ya Kigali batavuga rumwe, nuko ndetse bamwe bagashinja abandi kugira uruhare mu bwicanyi bw'Abahutu cyangwa bw'Abatutsi, ngo hari n'abagipfa by'ibibazo by'uturere bakomokamo mu Rwanda kandi bose bavuga ko bahunze icyo gihugu. Ibi bitera kwibaza rero niba abanyepolitiki babiyumvamo ko ari impunzi koko. Niyo mpamvu njye mvuga ko bamwe banyepolitiki bari hanze y'u Rwanda bakora politiki nk'aho bari iwabo mu Rwanda. None se ayo mashyirahamwe yo mu buhungiro yujuje ibyangombwa byo kwitwa amashyaka ya politiki koko kandi atemewe n'amategeko y'igihugu arimo? Nyamara kuba umunyepolitiki ntibisaba kugira ishyaka rya politiki gusa. Birazwi ko mu buhungiro hari abanyarwanda bakora politiki ariko nta mashyaka ya politiki biyitirira, kandi ibitekerezo bya politiki byabo ntibibura kumvikana neza. Nanditse abo ngabo nta bibazo bagira na hagati yabo. Abo munsi batashye mu Rwanda rwababyaye rero ntawe uzababuza gushyiraho amashyaka ya politiki kubera ko ntayo barimo mbere bakiri mu buhungiro. Hageragejwe rero uburyo bwinshi bwo guhuza aba banyepolitiki, yemwe ndetse hamwe namwe mu mashyirahamwe adakora politiki ariko ayibogamiyeho, kugira ngo nabo bashobore guhuza abanyarwanda b'impunzi maze bagire ubumwe, ariko kugeza ubu nta buryo buraboneka bw'icyizere izo mpunzi nk'uko maze kuyivuga. Ibi byose biterwa rero no kutizerana kw'abanyepolitiki. Iyi ngingo ndayivugaho ibintu bibiri. Ingingo ya mbere ni uko bamwe mu bayobozi b'amashyirahamwe yiswe amashyaka bagirana ibibazo bwite hagati yabo nk'abantu ku giti cyabo, ariko ibyo bibazo bakabyitirira cyangwa bakabyitiranya na politiki, noneho bakayobya abarwanashyaka babashyigikiye maze nabo bagacikamo ibice. Ni uko abayobozi b'igice kimwe bagashaka gusebya abayobozi b'ikindi gice bahisha ibyo bapfa kugira ngo bigarurire abayoboke babo. Ibyo byose bakabikora bitwaje impamvu za politiki, kandi nyamara mu by'ukuri ibibazo nyamukuru bose bapfa biba ari ibibazo byabo bwite. None se abo bazakemura bati ibibazo by'abanyarwanda kandi nabo ubwabo gukemura ibyabo hagati yabo byarabananiye? Bazahindura bati ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda kandi nabo ubwabo badashobora guhinduka kuko iby'impunzi zibasaba batabikora? Mu Rwanda mu butegetsi bwa Repubulika birazwi ko ari abanyepolitiki bagiye bagirana ibibazo n'abategetsi bakuru b'igihugu ku mpamvu zabo bwite hagati yabo cyangwa z'akazi kabo, ariko bamara guhunga bakajijisha maze bakitiranya ibyo bibazo byabo n'iby'igihugu. Abo iyo bashaka kugaruka ku butegetsi rero barwanya gusa abo bategetsi bagiranye ibibazo bwite ariko ntibarwanye imikorere mibi y'inzego z'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Ni ukuvuga mu Gifaransa le mauvais système de gouvernance politique. Icya kabiri ni uko iyo bamaze gucikamo ibice bananirwa no kwiyunga, ni uko bose bakibagirwa ko bari mu buhungiro ku butegetsi bashaka batazabubonera muri ubwo buhungiro. Bakibagirwa ko icya mbere na mbere bagomba guharanira ari ugusubira mu gihugu cyabo, kandi ko ariho hari abanyarwanda benshi bazasaba icyizere n'amajwi kugira ngo bagere ku butegetsi bashaka. Tuvugishije ukuri koko impunzi z'abanyarwanda zikeneye amashyaka menshi ya politiki mu buhungiro.
igikwiye gukorwa rero ni iki icyo mbona dukeneye ni uko impunzi z'abanyarwanda biyumvamo ko ari abanyepolitiki bakwiye kureka amacakubiri ari hagati yabo bakagirana ibiganiro kugira ngo biyunge bakareka kwita amashyirahamwe yabo amashyaka kugeza igihe bazasubirira mu Rwanda noneho ahubwo bakayoboka politiki impunzi z'abanyarwanda irengera impunzi abo banyepolitiki bakwiye kwegera rero izo mpunzi bagakora umuryango umwe wa politiki bahuza uwo muryango ukaba ushingiye ku mahame y'ubumwe ubutabera amahoro n'ubwiyunge nyakuri kandi ukaba ugamije gutaha kw'izo mpunzi maze bakitoramo abayobozi bakuru babuhagarariye birumvikana ko abayobozi b'uwo muryango umwe wa politiki impunzi z'abanyarwanda bakumvikana ku mushinga umwe werekana imiyoborere mishya y'igihugu no kurangiza ubuhunzi bazageza ku banyarwanda bari mu Rwanda kuko rero nta bumwe n'ubwiyunge nyakuri abanyarwanda b'impunzi bashobora kuzabona bageze mu Rwanda mu gihe naho bari mu buhungiro ubwo bumwe ntabwo bafite ibyo niba byemera nibwo abanyarwanda b'impunzi bazabagirira icyizere kuko abo banyepolitiki bazaba bubahirije icyifuzo cyabo ibyo kandi bizatuma impunzi zigira ubumwe bwo kugera ku ntego imwe yo kurangiza ubuhunzi nk'uko bisobanura mu gitabo nise Rwanda imperuka y'ubuhunzi inkuru nziza y'ubwiyunge nyakuri iki gitabo kirimo ibitekerezo bishya bya politiki byerekana uburyo ubuhunzi bwarangira burundu kimwe muri ibyo bitekerezo ni ukuvanaho inzego z'ubutegetsi bwa Repubulika twazaniwe n'abakoloni kugira ngo twubake inzego nshya z'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu dukoresheje ibitekerezo byacu abanyarwanda bishingiye ku muco gakondo w'igihugu nitumara kuvana ibidutanya tuzubaka bundi bushya Repubulika nita Repubulika yunze ubumwe y'u Rwanda rwiyunze nibwo rero tuzagera ku bwigenge bwuzuye koko imiryango ya sosiyete sivile rero ikwiye guhagurika iki kibazo kugira ngo impunzi zidakomeza guheza amaso mu kirere zitegereje ko ngo amashyirahamwe yiswe amashyaka ya politiki ari azabakemurira ibibazo by'ubuhunzi kandi tubona neza ko abayagize nabo ubwabo bafitanye ibibazo hagati yabo bananiwe gukemura nk'uko nabivuze iyo miryango ikwiye gushyira igitutu kuri abo banyepolitiki bari mu mahanga bakabereka ko ayo mashyirahamwe yitwa amashyaka ahubwo yagize uruhare rukomeye mu kubatanya muri iki gihe biragaragara ko ibyo bibazo biri muri ayo mashyirahamwe yitwa amashyaka bimaze kuba byinshi dukwiye kureba rero uko byahagarara ibitekerezo ntanze ni umusanzu wanjye ndabibutsa ko uyu mushinga w'amahoro n'ubwiyunge nyakuri DVJP ari uw'abantu bose abanyarwanda n'abatari abanyarwanda kandi ukaba ufite gahunda eshatu gahunda ya mbere ni gahunda y'ubwiyunge nyakuri muri rusange ku muntu wari wese gahunda ya kabiri ni gahunda y'ubutabera buhuza abantu bukanabunga naho gahunda ya gatatu ni gahunda y'ubwiyunge nyakuri ku banyarwanda by'umwihariko ndarangiza nibutsa ibitabo bibiri mperutse kwandika igitabo cya mbere cyitwa Rwanda imperuka y'ubuhunzi inkuru nziza y'ubwiyunge nyakuri igitabo cya kabiri kikaba ari Lumière du monde, pardon authentique et justice de réconciliation pour la foi en l'humanité. Ibibazo bidasanzwe bikemurwa n'umuntu udasanzwe kandi impinduka nziza ikorwa n'ibitekerezo bishya. Murakoze cyane kuntega amatwi ndabashimiye mugira amahoro ahoraho. Mugira amahoro ahoraho Banyarwanda Banyarwandakazi kandi nawe Aloyizi Musomesha ugira amahoro ahoraho. Musomesha rero arabakebura impunzi byari bincitse ubwo bikomeje yari video iyo mu kiganiro twagiranye ubushize iyo rero ikaba ariyo yabanzaga aho wadusobanuriraga iby'uyu mushinga ukaba rero umushinga ari nawo nyine tugarutseho kugira ngo tusobanukirwe burundu nyuma yo gutanga iyo ntangamarara abanyarwanda bari bibajije ibibazo byinshi wenda bimwe hari ibyo bagusukumiye barabikubaza wenda wakubajije ku giti cye wamushubije ku giti cye urabyumva urabizi ariko hari n'ababibajije muri rusange ku mbuga nkoranyambaga duhuriraho cyangwa bahuriraho
wenda hari izo uriho hari izo nizo utariho byose rero numva ko uyu munsi ari umwanya mwiza wo kugira ngo ubashe kubisubiza umare amakenga n'amazinda bafite ibyo bibazo ndetse n'abafite impungenge dore ko burya nk'uko unabigaragaza muri kiriya kiganiro muri ririya riburiro ryawe nuko abanyarwanda basa nkaho hari inzego zimwe cyangwa se ikigero kimwe cy'abantu basa nkaho batereye icyizere cyane cyane harimo n'abanyapolitiki nta nubwo nabica ku ruhande kubivuga kandi ntabwo ari ukugira ngo bakomeze babateje icyizere cyangwa ngo babireke ahubwo ni ukugira ngo nimba hari icyakosorwa gikosorwe nako ubumwe bugaruke icyizere cyongere kigaruke noneho bongere bamenye inshingano zabo zo kubumbira hamwe abo bashinzwe kubera ijisho ndakeka ariyo ntumbero y'umushinga wawe aba rero icya mbere nagira ngo duhereho bwana Musomesha ariko nakubwira ko hariho n'abashubije batavuze bagiye bashyiraho ikimenyetso cy'igikumwe bivuga ngo nagiye mbabona kuri za WhatsApp bagiye kuri video ku kiganiro bashyiraho ikimenyetso cy'igikumwe bivuga ko uyu mushinga bawemeye ntabwo turi bujye mu mibare ngo tuvuge ngo byavuze aba ndetse n'ibibazo bimwe na bimwe turagenda tubishyira hamwe ibisa ntabwo turi bubisubiremo ubu rero byumvikana ko harimo hari abategereje ko basobanukirwa burundu ndetse n'abatari baragize umwanya wo kubyumva none rero bwana Aloyizi Musomesha nagira ngo mbanze ngo usomere iki kibazo kimwe hari abavuga ko ngo roje ati mu by'impunzi zikeneye kandi zemerewe ntibabamo ubumwe bwazo muri make arashaka kuvuga ati ubumwe ntibukenewe mu mpunzi politiki yo kuzibumbira mu muryango umwe kandi zituruka mu miryango inyuranye yabibo ibogamiye uburenganzira bwazo kuri gakondo zikomokamo duhere kuri icyo bwana Musomesha ngo guhuriza hamwe impunzi ntabwo bikenewe ntabwo ari icy'ingenzi ntabwo mbese ari mu byo zikeneye abibaza ikibazo nk'iki bo wabasubiza iki bwana Roise urakoze cyane nubwo kandi wabaje ikibazo urakoze mbere yo kugisubiza ndagira ngo nsindagire ibyo wavuze utangiza kugira ngo usasire ikiganiro ku byerekeranye n'uko koko intego yako ni cyo kintu ngamije koko cyo kugira ngo hajyeho umuryango uhuza impunzi ari ukugarura icyizere cyane cyane nk'icyizere mu banyepolitiki ubivuze neza kubera ko rwose abanyepolitiki bamwe cyangwa se hafi ya bose rwose abanyarwanda bamwe ndavuga abanyepolitiki b'impunzi bo mu buhungiro bwo mu nza impunzi rwose zimwe zabuvanye icyizere bagomba icyizere kubera zabuvanye icyizere kubera ko ibyo impunzi zabasabye kenshi ndabivuga muri icyo kiganiro kenshi bababwira bati mujye hamwe mushyire hamwe mukorane hamwe mugire umuryango umwe mudebe ukuntu mwadufasha kuturengera arengere impunzi kugira ngo tuzashobore gusubira mu gihugu cyacu mujye hamwe kugira ngo mukorere hamwe noneho mureke kwitatanya mu mashyaka menshi arenga aruhetse kumbwira ko hari amashyaka arenga 30 urumva ko mu buhungiro urumva ko ibyo rwose ku bwanjye ndavuze ngo ku bwanjye ntacyo bimaze kugira amashyaka nabyo aho kugira ngo kwitatanya gutyo mu buhungiro kuko ndavuga muri iki kiganiro turi mu buhungiro turi impunzi ntabwo turi mu gihugu ntabwo turi mu gihugu ku buryo ibyo dukeneye amashyaka tuzayakenera twageze mu gihugu si ukuvuga ko abantu abanyepolitiki batagomba kwishyira hamwe ariko kugira ngo bavuge ko ari amashyaka agamije ubutegetsi mu buhunzi ntibubaho ntabwo bazabona
Aunga aunga jirango ina na bisogani ni mchiki kama mukambi. Sukuwa kwa takuishi la, alikuwa la aunga hani tena kio nchapa jirango sawa nuli, nono aunga kwa kuri chiki gani yuo, aliko aunga mtinda jira chini, chichizere kwa bagomba kujirango kwa kuri yuo, bagaruli chichizere watakasho. Aonya politiki aliko basovra kukuugira bati, na kutugira imigambi mwe ya politiki, buri wese agira imigambi ye akagira ibyo agamije akagira ibyo yumva azageza ku banyarwanda niyo mpamvu bashobora wenda abanyapolitiki mere ku ruhande rw'abanyapolitiki bashobora kukubwira bati ese twakwishyira hamwe gute kandi tutagamije bimwe tutagamije kuzakora bimwe n'amashyaka yacu akitwa amazina amwe kubera ko cyane cyane bamwe banavuga bati twebwe tubona ko ikibazo nyamukuru ari kimwe harishobora kuvuga ati ni ubukungu harishobora kuvuga ati ikibazo ni ati ikibazo yenda ni uruhande rumwe rwa rutegeka n'ubwikanyize undi akavuga ati jyewe icyo mbona nashyira imbere ni amajyambere gusa undi akavuga ati ni amashuri noneho wenda hakaba n'uwavuga bati ni mu guca ubuhungiro dore ko buri wese icyo cyo bakishyiramo bagishyiramo nkeka ko hari ishobora kuba ari wabaho umucyo abibaza ibibazo nk'ibyo byo wababwira gukira mu banyapolitiki ariko aha nizere ko nyine hamagara kubivuzeho nk'icyo kintu bibangirijeho nizere ko amashyaka yose ayo yose ari mu buhungiro ndavuga amashyaka ari mu buhungiro kuko ahangana turi kuvuga yerekeye amashyaka y'impunzi nizere ko bose bahurira kuri icyo kintu cy'uko impunzi zataha kandi ntizongere kugira ikibazo cy'ubuhunzi icyo urumva ko iyo ngingo ubwaho ni ingingo ngari kandi ikomeye niyo bayihurizaho sinumva impamvu ntabwo numva impamvu iyo ngingo itabahuza kugira ngo bayihuriyeho hari ibindi bahuriraho mu mari za porogaramu zabo bajya batubwirira mu biganiro dukurikira hari ibintu bahuriraho rwose byerekeranye n'ubutabera bene bose bemera ko izira ko nta mashyaka ya politiki yavuga ko nta butabera bwabaho bwigenga mu gihugu cy'u Rwanda ibyo nta na rimwe byabivuga kereka atari ishyaka rishaka demokarasi mu gihugu cyacu izo rero ibyo bahuriraho birahari ibyo bahuriraho natwe duhuriraho natwe impunzi birahari ibyo rero nibyo byabahuza muri uwo muryango noneho bya bindi batumvikanaho cyangwa se badakora bazakora muri za porogaramu z'amashyaka yabo zitandukanye birumvikana ibyo nyine bazabikorera mu gihugu ngarutse rero ko ibyo yabiri cya kintu mvuga ko bamwe ndivuga ko n'abeshi cyangwa se hafi ya bose bakora nk'aho bari mu Rwanda ntabwo turi mu Rwanda ibyo bintu ndabyibuka turi mu buhunzi ibyo byose bavuga ntabwo bazayibonera mu buhunzi bazayibona bageze mu Rwanda ibyo rero za porogaramu badahuje z'ibikorwa bumva amashyaka mpuza bazabikora ari uko bageze mu Rwanda ariko ibyo duhurijeho cya mbere ni ukugira ngo twese twemerana duhurijeho ni uko dushaka kugira ngo tuve mu buhunzi duhe impunzi zitahuke nizimara kugera mu gihugu izo za ngingo zose batumvikanaho zerekeye n'amaporogaramu afite atandukanye bizakorwa biri mu Rwanda n'abanyarwanda bari mu Rwanda nabo babyumve kuko n'ubu ngubu ntacyo ibyo bavuga ntacyo bibabariye abari mu Rwanda kubera ko batabishyira mu bikorwa ubushize ntibashobora no kubishyira mu bikorwa kubera ko batari mu gihugu nyine naho ngaho mvugira ko ibyo abanyamashyaka bahuriyeho usanga tunabihuje n'abantu bari muri sosiyete sivile n'abari mu muryango nita mu kinyarwanda umuryango gakondo nyarwanda amashyirahamwe ari muri sosiyete sivile turabihuje ibyo byo gutaka impunzi cyangwa umuntu udashaka gutaha impunzi se abadashaka gutabera se abadashaka se ubutegetsi bushingiye ku burenganzira bw'ikiremwa kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa bose babivuga bati ibyo rero nibyo bigomba kuduhuza tugakora umuryango umwe w'impunzi twamara kwambukira umuryango w'impunzi bitabujije ntabwo ndabisinagiraho bitabujije abanyepolitiki kugumana ibitekerezo bindi bitandukanye muri uwo muryango ariko bikaba atari byo twasuzuma ahubwo twasuzume ibiduhuje kugira ngo tuzabijyane mu gihugu tuzabisangize abanyarwanda bari mu gihugu dushaka kugira ngo impunzi zitahuke bwa mbere na mbere kugira ngo zitahuke noneho ibyo bitekerezo bindi bafite za porogaramu bafite tugeze mu Rwanda bakazibwira abanyarwanda bose bari mu Rwanda aho kubivugira mu buhungiro gusa ntabwo wumva ko ntacyo maze kubera ko n'ubundi hano bakubivugira ni byiza ariko hano ntabwo ariho bazabishyirira mu bikorwa mu Rwanda ariko ku byerekeranye n'icyerekezo cyo kurangiza ubuhunzi cyo kugira ngo twumvikane uburyo ubuhunzi bwarangira
kwasubira mu Rwanda kandi ubunzi bugarangira Burundi bagashaka umuti tugashakira hamwe umuti n'ubukingo n'ubukingo kugira ngo ibibazo bitere ubunzi twigire hamwe uko byarangira ibyo ni ibintu twese twakorera hamwe utavuga ngo rimwishakira n'iri twese twabiguriraho cyangwa se ngo rimumashyira hamwe anaya ibyo rero nibyo byagumye kuduhuza tugahura muri wa muryango umwe w'impunzi ufite ibitekerezo duhuriyeho k'umushinga umwe aho ndanavuga nti tukagira umushinga umwe werekeranye no kurangiza ibibazo by'ubunzi kugira ngo tuzasubire mu gihugu cyacu aho rero ntabwo bisaba kutugira imiryango myinshi icyo numva ko bisubiza uwo wa munyarwanda mu kanya wabajije ko ngo nta bumwe dukeneye ntabwo gi na kumva ukuntu abantu duhuriye ku bintu byo ko twese turiye mu nzi ahubwo ngo niho twagombye kubonera impamvu yo kugira ngo tuvuge rumwe byerekeranye n'ikibazo cy'ubuhunzi bwacu ye urakoze hari noneho undi uvuga ati ese ati njyewe nkeka ko gutaha mu Rwanda ubwabyo atari proje ishyitse ntitwarubayemo se tukaruvamo twibuka proje nyayo niyadufasha kurubanamo icyo nicyo impunzi zitumvikanaho nicyo gituma tugira amashyaka arenga 30 aravuga ubwo hanze nyine urumva we ni igitekerezo nta nubwo ari ikibazo ariko n'igitekerezo kiba kirimo ikibazo nyine aravuga ati kuba twarubayemo tukaruvamo muri make wenda ngisasire hakaba ariko abantu bose b'abanyarwanda si impunzi harimo n'abanyarwanda bari mu Rwanda ariko kandi harimo yesi none aravuga ati umushinga nyawo nuko twakora igituma tubana muri urwo Rwanda proje nyayo niyadufasha kurubanamo ese iyo hari icyo umwemere abibaza nk'iki kibazo barimo n'uyu muvandimwe wenda biraba bishobora gusa nkaho byaba ari gusubiramo ariko hari icyo ushobora gutsindagiriza ukabereka buryo uyu mushinga ushobora noneho gufasha abanyarwanda b'impunzi mu gihe batahutse kuba banashobora no kubana n'abo basanzemo nabo ubwabo kandi bagataha bakarubanamo twibuke ko mu bantu benshi bakunze kwinubira ko babwiwe yuko bacyuwe na FPR Inkotanyi ko ikintu kibanze cyari gucyura impunzi ariko noneho bageze mu Rwanda barongera baruvamo ngo nkeka ko wenda n'uyu ashobora kuba akiyitaho avuga ati none twakora iki ducyura gusa tukongera tukisanga nanone tudashoboye kurubanamo tugasohoka nk'uko n'abandi nabo barwinjiyemo batashye bagira bati turaruhutse nanone bakisanga bongeye kurusohoka icyo kibazo ni ikibazo cyiza nyine niyo mpamvu nyayo ya igombye kutwumvisha uburyo tugomba kutwumvisha uburyo ko ari ngombwa ko duhura nyine uwo mushinga nyawo twawigira hamwe ntabwo nibyo koko ntabwo ari ukuvuga ko icyangwa ari ukuvuga ngo ari ugutaha mu gihugu icyangwa ubona kugira ngo twige uburyo twataha mu gihugu kandi tuzongere gusohokamo twongere gusohoka mu Rwanda twongere gusohoka mu Rwanda ibyo rero nta handi twabyigira uretse kubyigira hamwe njyewe mu gitabo muri umushinga w'ubwiyunge nyakuri nashyizeho mu mwaka w'2021 urebye nicyo ngicyo naringamije kugira ngo niba mu gitabo cya mbere nanditse nakise imperuka y'ubuhunzi imperuka y'ubuhunzi inkuru z'ubwiyunge nyakuri kuko icyo gitabo kirimo ibitekerezo njyewe navuze mvuga mu mushinga nakoze ubushakashatsi ibyo bitekerezo birimo nagiye bitangaza mu biganiro byinshi no mu nyandiko ariko rero ndavuga nti ntabwo byagombye kwigwa n'umuntu umwe cyangwa n'ishyirahamwe rimwe cyangwa ishyaka rimwe tugomba kubyigira hamwe nange ibi ngibi ni umushinga ntiyongere kuko ari umushinga ntabwo ari ukuvuga ngo nihame ibyo nanditse ni ukuvuga ngo nihame ni uko bigomba kubera gutya ariko hari n'abandi bashobora kuba bafite ibindi babitse bashobora kuba bataratangaza rwose ni ngombwa bashobora kuba bahari noneho aba banyarwanda rero izo mpunzi rero
zatekereje zakozwe ubukashakashatsi zikaba zifite ibitekerezo ibyo nibyo tugomba kuhurira hamwe mu muryango umwe ntaza nibyanjye abandi bakaza nibyawe ibyabo nabo kaza nibyawe kubyumva tukaganira bya biganiro nibyo bizavamo wa mushinga mugari ukomeye mwiza koko wewe wacu koko impunzi muri rusange kubera ko twabiganiriyeho none tukavuga kuti umushinga nyawo ni uwo nguwo watuma watuma wakwerekana uburyo uburyo impamvu zitera ubuhunzi zavaho kugira ngo dushobore gutaha mu gihugu kandi ntituzongere gusohoka mu gihugu twitwa ngo tujye yagiye umunyarwanda n'umwe uzongera kuva mu gihugu ngo ahunze igihugu iryo rero ni umushinga ukomeye ibyo rero twabyigira hamwe buri wese akazana igitekerezo cye baba bita amashyaka bakazana igitekerezo cyabo abantu ku giti cyabo bakazana ibitekerezo byabo hari ba aktivisti tubona kwiza mu kuma YouTube bafite ibitekerezo wenda bafite ibitekerezo kuri iyo ngingo noneho tukaganira ibyo biganire rero ntabwo bizakorerwa mu mpande zitandukanye z'amashyaka atandukanye tugomba kwishyira hamwe tukamara kugira umuryango umwe ibyo bitekerezo tukabishyira hamwe tukaganira mbese bya biganiro nibyo bizavamo wa mushinga rero uwo munyarwanda yavuze nitutabonana ngo tugire ubumwe nyine duhure noneho tuganire uwo mushinga ntuzaboneka noneho aravuga noneho rero aravuga ati isi ku impunzi ko tutaje kimwe ntabwo bakavuga ati ntabwo twahunze kimwe ntabwo twahunze ibintu bimwe ati ndetse nta nubwo twahunze kimwe ati hari n'uwahunze ku maguru ubwo rero hari uwahunze mu ndege turabona birashoboka ko none se twese tuzabona indege iducyura twese tuzishyira hamwe tuvuge ngo dutahe ku maguru urebye agasa nkaho ashaka kureba sinzi nimba wenda haba hakiri kare ariko arashaka kumva neza ikintu cyacyura izi impunzi zagiye zihunga ibintu bitandukanye numva ubushize mu biganiro nkunze kugirana na Theobald Rutihunza akunze kuvuga ku by'impunzi we yakunze kuvuga ati hariho impunzi zaje kwishaka kwidudubira baje kwihahira hariho abaje kandi koko hariho n'abakereye ubuhungiro nyine bakaza rimwe na rimwe bakanihindura naho baturutse kugira ngo bashobore guhaha bashobore kubona icyo kwirira hariho noneho n'umunyapolitiki waje kubera ko yabujijwe uburyo bwe bwo gukora politiki aba akenshi uzasanga ari na ba bandi banashyiraho n'amashyaka nyine kuko ari benshi hari undi noneho wabujijwe uburenganzira bwo kuvuga icyo atekereza akaba bose baratandukanye impamvu zikaba zitandukanye nicyo uyu nguyu ashaka kuvuga nicyo mbona uyu nguyu wenda ashaka kuvuga tese uyu muntu wahunze ku maguru sinzi ko azishinga uwahunze indege ngo bazatahane ku maguru cyangwa se bazatahane mu ndege wakivugaho iki bana Louise oya ibyo ngongo byo kuvuga byo kuza uburyo bwo yajemo ntabwo aribwo bamwe yashingiraho ngo kuvuga ngo waje n'imodoka waje n'indege waje ibyo urumva ko ahangaha numva atari yarumvise neza ikiganiro ntabwo ibyo ngibyo ibyo bituma abo bantu bose ari impunzi bagira ibitekerezo bitandukanye oya ibyo ntabwo ni uburyo bahunzemo ariko icyo bose bahuriyeho ni uko ari bahunze umutekano mu mujyi mu gihugu bahunze ko bafite impamvu batumye ko nubwo zitaba ari zimwe neza ariko bose baburije uburenganzira ku gihugu cyabo ntabwo baba mu gihugu cyabo kandi bakibujijwemo ntabwo ari ku bushake bwabo si ku bushake bwabo ni ku mpamvu za politiki zatumye bamwe kereka nyine nk'uko nk'abo bavuze bashobora kuba icyo gihe baraje baje guhaha yaravuga ati ntitugenzwa na kamwe abo ntabwo bitwa impunzi abo ngabo bitwa mu gifaransa babita remigra baragiye bagiye gushaka amafaranga abasuhuke abasuhuke ntabwo ari impunzi ubu ngubu ashobora gusubira mu gihugu igihe ashakiye ntawamubuza gutaha
amubuza gutana ntabwo yari ahunze umutekano muke ntabwo yari amuze umutekano muke ubwo ngo yaje gushaka amafaranga agiye gukorera amafaranga ntabwo ntabwo ari impunzi ya politiki refugee politiki impunzi za politiki ahangaha cyo mvuga cyane rwose ni impunzi za politiki impunzi za politiki impunzi za politiki nizo nsimbagaraho cyane kubera ko babujije umutekano mu gihugu cyabo uburyo agomba kuba agomba gufata intuza icyemezo cyo kuva mu gihugu kugira ngo arengere amagara ye abo ngabo barengera amagara ye nibwo tuvuga tuti ngo ni impunzi za politiki refugee politiki mu gifaransa aho ngaho uko icyo waba warazize ari umupolisi wabonye ko yagufunze bagafunga gufungira ubusa nyuma ukabona ubucamanza mu kurenganura hari abanyepolitiki nyine bavuga ntibazi ibitekerezo byabo bya politiki hari abanyamakuru batanga inkuru ugasanga bakabifungirwa batagombye gufungwa kubera ko sisiteme imeze bagahunga cyangwa se wagira impano ukafungurwa ukongera ugahunga igihugu byumvikana ni impamvu za politiki zatumye uhunga abo rero niba mvuga ni impunzi za politiki yego noneho ariko hariho noneho wavuze ati ibyo uvuga ni ukuri ariko abeheza nguni ntibabyemera keretse ubatse ingoma ku ngufu arashaka kuvuga abari ku butegetsi ngo ntibabyemera kereka ukoresheje ingufu ukabaka ingoma aha muri make ni nk'aho ashaka kukubaza ese wemera ko hakoreshwa n'imbaraga kugira ngo impunzi zitahuke oya imbaraga ge ntabwo njya ntabwo umushinga w'ubwiyunge nyakuri ntabwo nemera ntabwo nemera intambara ko zishobora kurangiza ibibazo cyo twabibonye na FPR yavugaga ko baje kurangiza ibibazo by'ubuhunzi bakoresheje intambara isasu rya mbere ryarashe abantu barayihunze byumvikana ntabwo bavuga ko barangiza ikibazo cy'ubuhunzi ukoresheje intwaro ibyo ntibishoboka ni ukubeshya abanyarwanda ibyo rero ntabwo nabyemera sinshobora kubyemera ahubwo aho ngaho uwo nguwo yavuze ni uko ntabwo muri iki kiganiro muri ubu buryo mvuga kugira ngo duhure ntabwo ari ukuvuga ngo dushake cyakora ngo kuvuge ko ubutegetsi bw'i Kigali bugomba kutwemera cyangwa kutwemera kuti ntabwo yewe ntacyo nsaba ubutegetsi bw'i Kigali muri iki kiganiro ntacyo mbasaba nabo ntacyo nsaba nta n'imishyikirano nsaba icyo nshaka icyo muri iki gitekerezo mvuga abo nsaba ni impunzi ni abanyarwanda b'impunzi impunzi za politiki ziri hanze kugira ngo dukore umuryango ni ibyo nsaba noneho ibindi bizigirwa nyine mu biganiro tuzagirana ntibazavamo wa mushinga navuze mu kanya ibyo tuziga nibwo bizavamo ntabwo najya kuvugira nyine uwo ni umuryango n'abo bantu batahuye ngo baganire n'ibyo biganiro niho bazavamo ibyo abantu by'abanyarwanda bazaganira ariko bemeye guhuga bemeye kugira ngo umuryango tuwugire nibutse nsobanure rwose aho ngaho cyane nsindagire ko bitabujije ya mashyirahamwe yise amashyaka gukomeza kuba yakomeza gukora ariko ntibajye muri uwo muryango bavuga ngo ni amashyaka ya politiki oya bazazamo ari abanyepolitiki ariko batavuga ngo ni perezida w'ishyaka ngo nje mpagarariye perezida w'ishyaka ngo ni perezida w'ishyaka iri n'iri kandi iryo shyaka tutaryebye ntabwo nyemera ko ari amashyaka nyemera ko ari amashyaka ari amashyirahamwe yigize amashyaka yitwa amashyaka kubera ko ntabwo nk'uko nabisobanuye mu kiganiro ntabwo yemewe mu gihugu akoreramo nta n'ubwo yemewe n'igihugu cy'u Rwanda ku buryo wavuga ngo ni amashyaka aha rero niho icyo gihe ni abanyepolitiki ntabwo mvuga ko atari abanyepolitiki bakazamo ari abanyepolitiki tugatanga ibitekerezo nk'abanyepolitiki hakazamo n'abantu bari mu muryango gakondo Rwanda sosiyete sivile bagatangamo ibitekerezo byabo n'abandi bantu ku giti cyabo tugahura noneho abantu bumva bafite ibitekerezo bazana muri uwo muryango kugira ngo tuganire ku kibazo cy'ubuhunzi utazamo mvuga ngo ni perezida w'ishyaka ngo naba cyangwa se ngo ngere ngo nabaye perezida w'ishyaka cyangwa nabaye minisitiri nabaye iki iyo myanya y'ubutegetsi bakaba bayishyize ku ruhande cyangwa imyanya y'ubutegetsi babayemo cyangwa ibyo barimo y'amashyaka bakabishyira ku ruhande bakaza bareba abanyepolitiki b'abanyarwanda tuje kwigira ibibazo hamwe nk'abanyarwanda ariko aho haba hari impungenge uvuze uti ntacyo nsaba ubutegetsi bw'i Kigali kandi ari nabwo bufite igihugu umuntu yanavuga ko ari nabwo bufite urufunguzo
rwa mbere rwo guca ubuhunzi bwana Alois Musomesha. Oya je ntabwo ari kubyemera. Nagi ntabwo ari kubyemera. Oya je ikibazo ubuhunzi ni impunzi ubwazo. Urumva? Ni impunzi ubwazo zigomba gufata icyo kibazo munza kigomba kugomba kwihinza. Kuko nitwe tubabaye. Ntabwo i Kigali bakeneye tumaze imyaka 29 inyuma yo gutegetsa uyu. Ntabwo none se bigeze bigira icyo kibazo nyine igihe batakize se bigeze bakigaza ni uko nyine badashaka kukiga cyangwa se cyabananiye muri kimwe simbizi aha rero impunzi ni twebwe tugomba kubanza ni twebwe tubabaye ni twe tugomba kugira ngo twige ikibazo cyacu mu kibazo cyane niyo mpamvu nge nkubwira ni ntacyo nsaba ngo igihe icyo gihe abandi ni bashobora kuzagira icyo babasaba ariko ubu ngubu ntacyo bisaba gutegeka icyo nsaba ni impunzi kugira ngo umuryango tugugire ibindi rero bizigirwa mu biganiro uwo muryango waba umaze gushinga imizi noneho ibiganiro nibyo bizavamo abantu nibyo umuryango niwo uzagira icyo wemeza ntabwo ari jyewe igihe cyose aba ni uko umuryango ubaho gusa kugira ngo ibiganiro bitangire bibe hagati y'impunzi bitangire noneho uwakubaza ati uwo muryango ushinge noneho tuwinjiremo ababyemera bawinjiremo batabyemera babireke tuzabakira twabonye umuti bo wabasubiza iki uti umuryango uti ndavuga ni uwo muryango noneho umuntu akaba yakubaza ati se uwo muryango kuko ari wowe ufite uwo mushinga uwo muryango wahuza impunzi kugira ngo wigire hamwe uburyo bwazataha akavuga ati ushinge noneho bamwe noneho tuwinjiremo bawemeye tuwinjiremo dufatanye noneho kwiga uburyo bwo gutaha noneho wenda bazaba batemeye kuwinjiramo nabo ubwo niyo wabona umuti wabonetse basi ubwo bazaza dutahane bo wababwira iki abantu nkabo oyage ntabwo jyewe umushinga nashinze nagushinze kera mu mwaka w'2001 ndawufite ari nawo abatumye nanaka n'ibitabo n'ibiganiro byose nkora ndawufite ariko iki ni igitekerezo ntabwo ari umushinga kivuga ngo ni igitekerezo kimwe mu bitekerezo ntanga mvuga muri uyu mushinga nsanganywe w'amahoro n'ubwiyunge nyakuri ariko nsanga mu bitekerezo byinshi iki ni kimwe mu bitekerezo jyewe natanze ntabwo ari jyewe washinga uwo muryango uhuza impunzi oya naba ni impunzi ubwazi bagomba kwishyiriraho uwo muryango ntabwo ari jyewe ntabwo ari jyewe ahubwo ahangaha warakoze cyane kubera ko icyo nahita mboneraho ushobora kumva dute se ubundi abo bantu bahura bati icyangombwa cyambere tugomba kugira ngo twumvikanishe uburyo ari ngombwa ko uwo muryango wabo abantu batangiye kungira kumva intrigue de conscience bakumva ko ari ngombwa koko ko impunzi zigira abanyarwanda bazihagarariye bashobora kumvikanisha ijwi ry'impunzi kandi bashyize hamwe icyo ni igitekerezo cya mbere ikindi rero aho ngaho ushobora no kumva se abo bantu abonye politiki ayo mashyirahamwe n'abantu muri sosiyete sivili ahubwo bahuzwa nande ushobora kuba bahuzwa nande ntabwo mvuga ngo nigihe babahuze ntabwo ari igihe oya ntabwo mvuga ngo nigihe babahuze nibo bakwiye gutekereza bakavuga ati se abantu twizeye baduhuza kugira ngo batumize nk'inama ya mbere yo kugira ngo umuryango utangize baba abandi jyewe rero nshobora no gutanga igitekerezo n'umuntu nagitanga rwose ntabwo mbihisha ntigeze no kubivuga rimwe mwebwe abanyamakuru mufite uruhare rukomeye cyane mu guhuza abanyarwanda mufite abanyamakuru mufite uburyo bwiza bwo kubahuza si ukuvuga ngo ngira ngo mbisobanure hano guhuza abanyarwanda ni mu mwanya mwiza abanyamakuru nigeze kwibwira rwose mugenzi wacu Celestine abanyamakuru y'amaradiyo anyuranye icyiza cyanyu abanyamakuru muri mu mpande zitandukanye hari abanyamakuru b'amashyaka ya politiki nk'abo ngabo mwishyize hamwe n'abandi banyamakuru bo muri sosiyete sivili n'abandi banyamakuru ku giti cyabo abanyamakuru mugahura mugatekereza kuri icyo gitekerezo
ntabwo numva abanyepolitiki bakwanga kubasanga ko n'ubundi musanga mwatumira nitangazamakuru ifite akazi gakomeye cyane musanga mwatumira cyane nabo bagatanga ibitekerezo byayo mu binyamakuru binyuranye ibyo binyamakuru rero binyamakuru bishoboye kwishyira mushoboye gukorera ariko ni igitekerezo mvuga ahangaha mvugiye hano ntabwo nagisuzumye cyane cyangwa se abo banyarwanda abo banyepolitiki n'abantu muri sosiyete abaktivisiti bakavuga bati tubwire abanyamakuru baduhuze gukora inama y'abanyarwanda ubona rwose batanga ibitekerezo ku izi mbuga nkoranyambaga zinyuranye ku byerekeranye n'ibibazo bya politiki y'igihugu cyacu noneho uwo muryango ugatangira abanyamakuru rero mwebwe mwe mu mwanya mwiza n'ubundi musanzwe muhuza abantu mu biganiro binyuranye mushoboye namwe kwihuza mugakora umuryango mugari wo mwiza w'abanyamakuru mugatumira abo banyepolitiki bamwe banga guhura bamwe guhura rimwe na rimwe bagatumira abantu bo muri sosiyete sivili bafite ibitekerezo bigaragaza ko bashaka impinduka nziza izatugeza mu Rwanda rwiza koko icyo gihe ntabwo numva ukuntu abantu bagwaga mbona rero ni igitekerezo ufite gutya ariko rero n'undi n'abandi bose bashobora gushaka bakavuga ati abahuza bacu babanda noneho rero babandi abamara guhura babandi b'abanyamushyaka bacitsemo ibice bamara guhura bakitoreramo umuryango noneho rero bakitoreramo abayobozi ntabwo muvuze ngo ni abanyamakuru baba abayobozi oya kereka nyine uwo muryango ubagize ubemeje niho aba bagize umuryango bahagarariye za mpunzi kuko baje bafite ibyo bitekerezo bya politiki basanzwe batanga bamaze guhura bakitoramo rero abayobozi bizeye aho ngaho njye ndagicibagira cyane iryo jambo kuko nibo bakagirira abantu icyizere bakabagirira abayobozi b'uwo muryango mugari w'impunzi ariko bahujwe abanyamakuru rwose mufite umwanya mwiza rwose wo guhuza abantu kandi mu buryo bwumvikana kuko ni akazi kanyu n'akazi n'ubundi musanzwe muhuza abanyarwanda mu biganiro binyuranye mushobora rero guhuza mwisizira namwe mushoboye kwikonsenta mukagira mushobora gutangiza nk'icyo gikorwa haruvuze ubajije ati nta bushobozi ati ubushobozi buzava hehe bwo gushyira mu bikorwa uwo mushinga nta bushobozi gusaba ubushobozi bw'ikizi dufite za uretse amaradiyo ntahari amaradiyo arasanzweho baba nta bushobozi ntabwo bisaba ubushobozi bwose buhambaye kugira ngo abantu bahure iterambere turi mu iterambere uburyo bwo guhura ni ibyo ni urwitwazo ntabwo bwabura icyo ushaka kugira ngo ushaka kugira ku ntego ikintu cyiza ushaka kugeraho ntabwo wabura ubushobozi hari noneho n'undi ubaza hari iki kindi kibazo cy'umuntu wagize ati ati amacakubiri ubwoba yego aravuga ati amacakubiri ubwoba kwikekana murabyibagiwe nubwo ngo ndetse aravuga ati harimo amacakubiri harimo kwikekana harimo n'ubwoba muri aba bantu ushaka ko bishyira hamwe Rwanda musomesha bisaba kwizipanga gucika nibyo nyine nibyo byatumye nkora iki kiganiro kubera ko nyine nanjye narabibonye nsanga biba birahari niyo mpamvu tugomba kubitsinda rero dushobora ntabwo tuzabihoramo tugomba kubitsinda uko byagenda kose kugira ngo dushobore impunzi dushobore kuzashobora gutambuka n'icyaha tugomba kubitsinda rero kimwe gitsinde bwa amacakubiri n'ubwo bumwe buvuga niyo politiki y'ubumwe buvuga nyine aho rero rwose birumvikana ko hari ikintu ugomba gutsindagiraho ahangaha ntaza kubyibagirwa ni uko abanyarwanda ari impunzi ari n'abanyarwanda bari mu gihugu aho ndabivuga muri rusange tugomba gushaka ukuntu twimakaza umuco wo kwikemurira ibibazo umuco wo kwikemura ibibazo naho nabitangiriyeho mu kiganiro nakoze mvuga kandi nsanzwe mbikora ku byerekeranye no mu butabera uko njye mbona mu myaka iri imbere mu Rwanda twagombye kuzagira ubutabera buhuza abantu bwunganira ubucamanza twabiganiriyeho mu kiganiro kimwe kandi nzakomeza nyine tugomba gushaka umuco tukimakaza umuco wo gushaka kugira ngo twikemure ibibazo turabifite
tutangiza kuvuga ngo ni bakanda kandi abanyamahanga bazabidukorera ngo ni bihugu bibi bizadufasha bizatubera abahuza mu bibazo byacu dushobora kwishakamo abahuza mu banyarwanda nta banyarwanda twese twakoze amahano oya ntabwo twakoze amahano ntabwo twakoze amahano mu gihugu hari abanyarwanda bazima bafite n'inyangamugayo bashobora gufata umwanya wo guhuza abandi banyarwanda bafitanye amacakubiri bafitanye inzangano noneho kugira ngo ari mu bitabera ari no muri politiki muri politiki rero nahangaha ni ikindi n'ibindi kuvuga muri politiki nabyo ni ngombwa ko abo banyepolitiki n'abantu ku giti cyabo n'abandi bagiranye n'urwikekwe cyangwa se rwo ibyo navuze muri icyo kiganiro ibyo nyine bigomba kubirenga tugashyira hejuru aha tugashyira hejuru rero inyungu rusange z'abanyarwanda aho baca kubikurikira hasi tukumva ko itwo twese tugomba guharanira cyane cyane abantu bumva bashaka kuzaba abanyepolitiki mu gihugu cyacu gushyira imbere inyungu rusange z'abanyarwanda inyungu rusange z'igihugu rusange kugira ngo bashyire hasi inyungu zabo n'inyungu z'amashyaka yabo bikaba biri hasi inyungu rusange ukaba niyo mwamufitanye ibibazo bikaba bitakubuza kuba mwajya mu kiganiro n'umwe mwamuri abanzi reka wanze kugira ngo umusubirize hamwe aruhise ubaze ikibazo tese ko umunyapolitiki icyabagamije ari ugufata ubutegetsi uramubwira ngo areke imirimo ye ya politiki ni ukuvuga ko bisa nk'aho waba urimo uca politiki bose bakibumbira ngo mu miryango ya sosiyete sivile wamusubiza iki oya ntabwo yabyumvise nabi yabyumvise nabi ntabwo navuze ngo nibirumbire mu miryango ya sosiyete sivile kazi navuze ko ngo nibareke gukora politiki oya icyo navuze ni ukwita ya miryango bafite ngo ni amashyaka ntabwo navuze ko atari abanyepolitiki byumvikana aho ngaho byumvikana neza kuko iyo ubitsinagiyeho ko ari amashyaka bicama impunzi bice ariko ubize abanyepolitiki gusa nta bice uzasanga boye ariko n'ubyita amashyaka mu mpunzi ukavuga ngo ishyaka ririya bamwe bati turi inyuma y'ishyaka iriri abandi bati turi inyuma y'irindi shyaka kandi mu by'ukuri urebye ahubwo batazi n'imigambi y'ayo mashyaka bahubwo bakurikira abantu urumva bakurikira abantu ku giti cyabo tujye tuvugisha ukuri ntabwo navuze ko atari abanyepolitiki kandi ntabwo navuze ko ari umwe w'umuryango batazitwa abanyepolitiki ariko ni umuryango umwe wa politiki kuko n'ubundi birumvikana kuko ni umuryango wa politiki ariko umwe ariko bitari ibyaba ndi kuvuga ntongere mbisubiremo bitavuga ngo baje bitwa ngo ni perezida w'amashyaka ngo nabaye perezida w'ishyaka nabaye majoro nabaye koroneri oya ibyo bihuje uri umunyarwanda n'uwo muryango uje ushaka kugira ngo dushake uburyo dukemura ikibazo cy'ubuhunzi kuko uriya impunzi ukaza witwa impunzi n'ibyo nicyo kintu kizabuzaho impunzi ya politiki yaba ije politiki nicyo bwite politiki si impunzi akubwira politiki niko mbyumva washaka wa mugari ntabwo mvuze ngo igitekerezo kizagira ariko njye niko nicyo gitekerezo ntanze nicyo numva cyadufasha abanyarwanda kugira ubumwe nyabwo bw'impunzi bwatuma dushobora kubona umushinga umwe twumvikanaho watuma ubuhunzi bw'abanyarwanda burangira burundu hari undi noneho nawe ubajije iki kibazo akimiye kuri WhatsApp atimbariza bwana musomesha ati umushinga ni uwuhe wagondoza perezida Kagame wavuze ngo bazataha gute ngo demokarasi se amatora se intambara se ese ati mumbarize ngo azagondoza ngo gute ngo amagambo masa ashobora kugondoza ubutegetsi bw'igitugu bwa Kagame aho rero reka umusubizo w'umuntu akurikire uwo perezida avuga Kagame nawe nagira ngo mubwire none n'ibindi yavuze yarabigeze kuvuga ati abanyarwanda bari hanze impunzi abanyarwanda bari hanze nimushobora kwishyira hamwe kubera ko abana nyine twacitsemo ibice bine nimushobora kwishyira hamwe muzaze mbaho ubutegetsi
ntabwo yabivuze muzaze mbahute yigeze kubivuga niba ntibeje numva ibyo byarasama ni ukuvuga iki ni nkaho yababwiye ati nkaho yatubwiye ati nkaho yavuze ati biragaragara ko mufite amacakubiri koko ibyo mvuga ni amacakubiri yanyu ntabwo mushobora kuzava mugize ubumwe buzatuma mutamu igihugu cyanyu urumva ubwo ni njyewe ni kubyumva ariko yarabivuze avuga ati abanyarwanda bari hanze impunzi abo bantu bari hanze ntibashobora kwishyira hamwe bagashyira hamwe bakishyira hamwe muzaze mbaho ubutegetsi aha abandi bahise ntitwabyumvise noneho rero ni ibyo niba noneho rero nimwishyira hamwe muzagende muzumve ko muzagira mumbwire muti twishyize hamwe duha ubutegetsi urabyumva ariko urumva ko mu by'ukuri ko yarabivuze nabyo nabyo yarabivuze kubera ko azi neza ko abona nako abona neza ko efetivoma kuko dufite amacakubiri hagati yacu natwe ubwacu ntabwo ari ari ukuvuga ngo ni ubutegetsi ngo ni Kigali ngo izo ni impamvu bagira ariko mubanze mukemure ibibazo byacu biri hagati yacu mu nzu aho ngaho icyo ni cyo cya mbere ntabwo uzajya kwaka bamwe mise ngira imana aho ngaho ngaho ntabwo nzamukireho mvuge nti utekereze ko hari abanyarwanda bamwe bakimishyikira batse imishyikirano ujyaho twababonye amashyirahamwe nako amashyaka amwe yamwe n'amashyirahamwe abandi nabo bakaka abantu bakaka imishyikirano abandi nabo bakaka imishyikirano mu buryo butandukanye aho bantu bagiye bagusaba imishyikirano we washyikirana nandi ikintu twabibonye wumva se ibyo bintu ari byo koko kubona igitari igipande kimwe cy'impunzi kijyaga imishyikirano ikindi gipande cy'impunzi nacyo kikaka imishyikirano ishyaka rimwe rikaka imishyikirano iriho indani urumva ibyo bintu wowe bihwitse ntabwo bihwitse ariko rero nongere ingaruka aho ngaho kagame nawe yari ababwiye ati nimunsi mwishyize hamwe muzaze mbaho ubutegetsi ati bararyana nk'isenene urabyibutse ati isenene uzishyira mu cyungo kimwe kugira ngo zikarange nuko zigatangira kurumana ni icyo nacyo akunda kuvuga ubwo se ko kumva nk'ibyo bintu twebwe ko iyo tubyumvise dukora iki ubwo se abo bantu koko none se dukora iki koko numva se ibyo bintu bitagombye kutuma twibaza icyo kintu ifo tugomba kubitekereza urumva nk'ibyo bintu bishaka kuvuga ko rero hakenewe ubumwe nimba abantu bakeneye kugira iwabo mu rugo none se nka nyuma y'iryo jambo twakoze iki abantu baryana se bakoze iki bamaze kumva iryo jambo ry'umukuru w'igihugu mu rwanda babwira cyo bakoze iki kugira ngo berekane ko kugira ngo berekane ko ibyo yavuze atanyuze nawe ifu gutegeka mbere bo hari reka bo hari uri wavuze ati turagukurikiye kandi turakurikiye ati ntabwo njyewe nkunda gutanga ibitekerezo kuri YouTube yandikiye kuri WhatsApp akimbwirira musomesha ko icyo gitekerezo njye ngishyigikiye ati ariko twebwe twifitiye ibibazo by'ubukene ibyo kurya ati rero twebwe dutegereje ko abantu bize ngo ari nabo batera ibibazo ngo bakemure ngo babikemure ese ukeka hano wasubiza iki abantu bitana ba mwana ko ndabona avuga ati yari nk'aho ari ugutunga urutoki abandi nibyo aba bantu nyine baba bari nibo tugomba kwigira hamwe ibibazo byabo si ibyo se nyine aba bantu ubona nk'impunzi ziri muri afurika ziri mu nkambi iyo ubona abantu turi hanze dutatanye mu mashyaka atandukanye abo bantu ntabwo tugomba kwigira ibibazo byabo tugira ngo nyine tukabyigira hamwe kugira ngo dushobore kugira ngo bave muri ayo mashitingi kugira ngo dushobore kubyigira hamwe ntabwo no kanya none ari no kubafasha tubafashije hamwe byaba byiza kurushaho nko kugira ngo habe agashyiraho hamwe kamwe kagera kwa ntabwo byababuza ibikorwa by'abantu ku giti cyabo oya ntabwo urumva ngo hari umuntu nabujije ibikorwa bye ku giti cye oya ariko mu buryo bwa politiki
mu buryo bwa politiki mu buryo bwa politiki ni ngombwa ko tugira ingufu zimwe za politiki ziyatuma turenganura dushaka kugira ngo impunzi zose nta bantu bababaye bari mu mashitigi bari bamaze imyaka n'imyaka mu bihugu bya Afurika kugira ngo twumve tubakire ku mutima dutekereza kugira ngo tudabiteza ibintu by'ukuntu byagira igihe bizaga bigomba guhagarara byigire hamwe rero niho byaba byiza kurushaho ibindi bitekerezo ikindi gitekerezo aravuga ati ugitanze aravuga ati nimutere inkunga FDLR na FLN nibyo byadufasha muve mu magambo ibyo ntabwo mbishyiki ibyo ntabwo mbishyikiye nibyo navuze ko aho abo ngabo ba FLN na ingabo ze ntabwo njye rwose mu mushinga w'ubwimenya kuri w'amahoro w'ubwimenya kuri ntabwo nemera kurangiza ikibazo ukoresheje intwaro nabivuze kuko ikoresheje intwaro utera ubundi buhunzi ahangaha turi ku kibazo cy'ubuhunzi twarabibonye FPR ku byagenze baje bavuga ko baje gukemura ikibazo cy'ubuhunzi burundu ariko nabivuze mu kambere isasu rya mbere ryavuze abantu bari bateza ubundi buhunzi ntabwo nemera ko amasasu arangiza ubuhunzi ibyo njye ntabwo mbyemera ibyo ntunza nemera ko ntabwo nemera ko ubuhunzi bwarangira ushobora kugenda ugafata ubutegetsi ukava n'ubutegetsi ariko ntabwo ubuhunzi buzabucira ntabwo waca ubuhunzi kuko umuntu uzagenda urasaho azaguhunga ntabwo azagusanga ngo ndasa azaguhunga niyo wamwica ukamwica se uzamwica abandi baguhunga bazaguhunga uzatera ibyo bitezateza ubundi buhunzi rero ni ngombwa ahubwo ko aba banyarwanda bose baza badafite nibyo nabivuze badafite ayo mashyaka badafite izo ntwaro bakaza muri wa muryango umwe w'impunzi za politiki tukiga ibibazo bya politiki nta ntwaro ukoresheje utajivuga ngo ndimpagarariye ngo ndi perezida w'ishyaka w'amashyaka utariho ngo ndi sekereteri w'ishyaka uri impunzi cyangwa utari kuvuga ngo nabaye depite cyangwa ngo nabaye perezida nabaye minisitiri oya uri impunzi niba wemera kuri impunzi ngwino impunzi tubyane ibiganiro by'ubuhunzi noneho nshaka kongera kuba minisitiri cyangwa uzaba wageze mu gihugu ntabwo ari mu buhunzi ubera ufataramo iyo myanya nta myanya y'ubutegetsi iba mu buhungiro uri impunzi uri mu shitingi iyo n'ubuhungu nuko ugiye mbyumva ntabwo wavuga ngo ugiye gukoresha guca ubuhunzi utera intambara yewe urakoze wenda njyewe ni ikibazo noneho njye nifitiye tuvuge ko mukoze umuti w'impunzi w'ikibazo cy'ubuhunzi uwo muti ukaza rwose urura dore ko abanyarwanda twemera ko nta muti uryohera kereka umuti w'abana noneho ukarurira ubutegetsi bw'i Kigali noneho bukemerera ko impunzi zitahuka ndetse zikanarekura n'ubutegetsi ariko noneho bakagumaho tuvuge bakemera amatora abasivili bakayatsinda dukurikije ko igisirikare cyubatse mubona kitabuhirika ubwo butegetsi noneho kikongera kikabwisubiza ku ngufu kigakoresha n'icyo gishaka za mpunzi zavuye hanze amaboko masa zidafite imbaraga na gato urugero dufite nk'urugero muri 93 mu gihe 1993 abarundi barikoze barataha perezida Buyoya hari yarababwiye ati muze nemeye demokarasi nimuze kubera ko nabo bari bizeye ubwinshi no gusansibiriza baragenda batsinda amatora icyakurikiyeho ni coup d'etat yahitanye perezida Melchior Ndadaye n'abandi bari bamukurikiye twabonye hirya y'ejo muri Nigeri umusivile nawe wari watowe abasirikare bamuhiritse ndetse banamurinda ntabwo byerekana ko no mu Rwanda cyane cyane
turamutse tugiye kure yo gukoresha imbaraga utemera Bwana Loizi, hazaba ibibazo nk'ibyo muri ibyo bihugu maze kukubwira? Oya, ibyo ntabwo nabijyamo, ntabwo nasubiza n'iki kibazo kubera ko njye ntabwo njya kuri ntabwo njya ibyo bizavugwa muri uwo muryango navuze bamaze abantu bazaba bari muri ibyo biganiro nibo bazavuga ibyo bibazo. Ntabwo ari umusomesha bizi njye nta kintu navuga rwose ngo mbwize ukuri. No, ntabwo ngena igitekerezo natanze ni icyo ngicyo gusa, nicyo mbona kubera ko ibyo byose bizavugirwa muri ibyo biganiro. Ntabwo njye navuga ngo nta n'igitekerezo nabitanga ubu ngubu, kereka ndi nageze muri uwo muryango niho turi mu biganiro umuntu asubiza undi, abantu bakaganira bahererekanya intuza amagambo bakaganira niho nyine ibyo biganiro ni impamvu y'ibyo biganiro. Ariko byakorerwa mu muryango umwe niwo ngubu ndi gutsimbara kuri icyo ntacyo nasubiza aho ubu ngubu, ntacyo nta n'ikintu naba ngiye kubeshya ngo bifite igitekerezo. Ya numva ko nk'uko nabivuze tugomba kugira umuco wo kwikemura ibibazo uwo muco rero tukawimakaza, tukamara kwimakaza abo bantu dushoboye guhura abantu bahuye mu ngeri zose zinyuranye z'impunzi bakagira umuza bakagira ibyo biganiro niho baganira ibyo ngibyo uko byagenda ibyo byabizingirwa mu biganiro. Njye ntacyo nabivugaho rwose, igitekerezo cyangwa ntangana iki ngiki gusa naho ngaho. Urakoze. Niba ndumva bimwe mu bibazo nari mfite byari ibi, sinzi niba wowe hari ikindi wumva wakongeraho kuri ibi bibazo wabajijwe, cyangwa se wenda hari nk'abakubajije ibindi ku ruhande wumvise bibaza, hari icyo wakongeraho kuri ibi bibazo? Icyo nakongeraho cyane ni ukongera gushishikariza abantu gutekereza ko iyi ngingo ni ingingo ya ngombwa kandi ikomeye rwose, yuko abantu tugomba kuva mu bintu by'amacakubiri byo kumva ko by'amacakubiri turi munsi twese dusangiye ubuhunzi twarahunze dushaka kuzasubira mu gihe. Ibi ni ibintu abantu bagombye gushyiraho umutima bakareka inyungu zabo n'inyungu bareba mu mashyaka ya politiki, muri amashyaka bita amashyaka ya politiki n'inyungu zirebana n'ubutegetsi. Icya mbere ni ukureba inyungu z'abanyarwanda nka ba bandi bavuze, nk'umwe wavuze ati ndi muri shitingi ndahanahanahana nkeneye gufashwa mu buryo bw'inyungu, ni ukugira ngo azave muri shitingi atange igihugu. Ni icyo naho ngaho mugomba gushyira intumbero y'umutima y'imitima yacu naho ngaho. Noneho rero iki nakongeraho nk'uko n'urugero natanze rwose, hari igihe tuvuga ko nyine bigoye koko guhuza abantu bafitanye ibibazo, nibyo koko biragoye ariko mu gihe bahuye atari ukuvuga ngo bagiye guhura bagabana imyanya y'ubutegetsi ginumva byashoboka, kuko aha ngaha ntabwo ari imyanya y'ubutegetsi baje kugabana cyangwa se kurwanira. Oya, nta kintu kizaba, ni uburyo bazigira hamwe uburyo ubuhunzi twese dusangire bwarangira twabuvamo kandi bukazarangira burundu. Nibyo ngibyo ibindi byakira n'ubutegetsi bazabibona bageze mu Rwanda, ntabwo ari mu buhungiro bashaka bazabonera ubutegetsi. Ibyo mura mbivuga gihe rwose nicyo kintu twagombye kugira. Noneho ikintu ndagezeho cya nyuma ni urugero natanze nk'uko mvuga nti gihe abanyamakuru muri mu mwanya mwiza, n'ubundi twese muratumira tugatanga ibitekerezo, mwishyize hamwe mushobora guhuza abo banyarwanda b'impunzi mubona bafite ibitekerezo binyuranye bya politiki, noneho abanyepolitiki n'impunzi baramutse ntacyo bakoze, ndavuze ngo baramutse ntacyo bakoze kuko nabavuze njyewe, nibaramuka ntibabona niba ari abanyepolitiki, kuko bumva ari abanyepolitiki bagomba kugira ikintu bakora, niba ntacyo bakoze icyo gihe sosiyete sivile izafata impunzi. Sosiyete sivile mvuga rero cyane cyane ni mwebwe abanyamakuru tukareba icyo twakora kindi. Bo, urakoze. None ubwo ni urakoze kuko numva unabakebuye, ubwo ni ukuvuga ko nari nigiye kukikubaza nti hari alternative ufite, wakunze kuvuga abanyamakuru nari navuga nti wenda uragishubije muri make hari ubwo abanyapolitiki, kuko guhuza abanyapolitiki nawe kugira ngo bavuge rumwe urabona ko abenshi bakunze kwibaza kuvuga ko bitoroshye ariko nta uvumira itararenga.
ariko wowe urangije uvuga ko utazasubira inyuma kuri iki gitekerezo cyawe kuko ufite plan B nicyo ushaka kuvuga ndafite plan B gusa ndafite plan ya kabiri kuko ntabwo twakomeza gutya wumva kuko abantu bita ko ari abanyepolitiki bavuga ko ari abanyepolitiki badashobora kureba inyungu rusange z'abanyarwanda ndabivuga rusange z'abanyarwanda ngo bemere niyo baba ndakubwiye ngo nongeye kubivuga niyo mwaba ari muri abanzi mugomba guhura kugira ngo icyo kibazo cyatumyemo babanzi nigikemure niho rero sindagira cyane ko ntabwo twabura abanyarwanda bazima bashobora guhuza abanyarwanda barahari benshi abanyarwanda bazima bashobora kugira bashobora kumvikana rero bakabahuza ariko ibyo bibazo bikavaho urebye bino bibazo na bimwe usanga nta n'igikingiro bidafite rimwe na rimwe usanga ubwo ngo wapfumye n'ibindi ugasanga ngo nta n'ibintu bidafite intuzo bakareba inyungu rusange inyungu zo hejuru l'interet supreme duranaso y'igihugu cyacu nicyo bagomba kureberaho bamara kubirebaho bakomba kumva ko bagomba guhura byanze bikunze ikibazo rero ni ukubahuza natanze n'urugero uko byagenda batabikora nyine abaturage twebwe sosiyete sivile natwe tuzafata ingamba izindi ngamba reka tugushimire bwana Aloyizi Musomesha twizera ko uyu mushinga uzakomeza ku buryo dusaba wenda niba asa nkaho wavuga uti uwo ari we wese imiryango irakinguye wifuza gutanga igitekerezo cyangwa se kugira umusanzu atanga w'ibitekerezo akunyuzeho bitari ibi biganiro ahawe ikaze cyane rwose ngiye nabivuze umuntu wese uzashaka azambaze yaba ibiganiro nkora ajye banyuze mu biganiro mumbaze ibibazo nzabisubiza ku byerekeranye n'ubumwe n'ubwiyunge nyakuri bw'abanyarwanda urakoze rero reka tugushimire twongere tugushimire twimaze twivuye inyuma rwose kuri ibi bitekerezo kandi ni n'umushinga mwiza wo gushakira ibyiza abanyarwanda kubaho neza kubana mu mahoro no kuva mu bibazo by'ubuhunzi kuko byaba byiza mu gihe wenda n'uwashaka kugaruka mu mahanga yayabamo nk'uko n'abandi banyamahanga baba mu Rwanda bafite uburenganzira bwo gutaha iwabo none rero turagushimiye twagira ngo dusezeraneho usezere ku bari bagukurikiye kandi nizere ko unababwira ko uzagaruka utabirangije biracyakomeza ahubwo niwe ubwo byatangiriye ubungubu rwose kuri iki gitekerezo cyeke na politiki y'ubumwe bw'impunzi ndashaka nkakinonosora nkagenda nkinonosora ngenda nshakashaka kugira ngo turebe gufatanya ni ngombwa gufatanya ni ngombwa ndabashimira rero cyane abadukurikiye kandi mbizeza ko nk'uko namaze kubivuga ibibazo byose mwambaza nzabisubiza kandi bifuza ko twazafatanya nk'uko nabyifuje murakoze cyane mugira amahoro ahoraho ugira amahoro nawe ahoraho bwana Aloyizi Musomesha turagushimiye ubwo rero naho ubutaha buri rugo rwose na buri mutukutu twiririmbira iz'urukundo zakaranyuze n'izasabwe buri wese acinyuwe mudihosheke nawuhejwe nawutonekara nanone mana nawuzaze tuzabyinana uhanu wawe nanjye manu wanjye jyabuna haba wafi cyangwa iyi shyanga nanone umwana w'i Rwanda yongera ume kubwigenge amahoro agira agaruka i Nyarugenge ubwiyunge bubi ntumbero buri wese amwenyure
zibare kure mana ahanga unyumve uhanu wawe nanje manu wanje jabuna haba wafi changwi ishanga nanon umana wirwanda yongera ume kukijenye amahora njiragaruki nyarugenye ukiyunge mubinumbero ukiyunge mubinumbero